Nongiye kubaha ikaze mwe mwese bakunzi ba Razo TV Show muri uyu mwanya wa updates atandukanye tuba tubagezaho ama breaking news ari kubera hirya no hino aho tubacukumburira inkuru utasanga handi cyane cyane twibanda mu burasirazuba bw'igihugu cya Congo ahakomeje kubera imirwano ikomeye cyane ihanganishije impande za M23 FARDC ndetse n'abambari bayo barimo SADC FDLR Wazalendo ndetse n'abacancuro n'indi mitwe yose ifatanya nabo iyo mirwano ikomeje guhanganisha izo mpande nk'uko twabibabwiye mu gitondo twari twabasezeranyije ko nubundi Edi ari bwongere kuza kudukurikiranira uko bihagaze ariko muri aka kanya rero tukaba tugarutse kugira tubagezo ayo makuru n'ibindi byose twabateguriye nakakira mugenzi wanje bwana Emile tugiye gufatanya. Yego, umeze neza? Turashima Imana mwebwe murabona aya masage z'ibintu bimeze bite na mahoro. Enda bona meze neza na mugenzi wacu ku murongo wa telefone twizere ko hameze neza. Bwana Edi uratwumva neza? Edi wabutwumva neza? Ndabumva neza cyane bwana munyamakoro. Yego, twongeye kugwikaze rero mu biganiro bya Razo TV Show. Yego, urakoze cyane, ni by'agaciro kuba rero tugiye kubana muri aya masaha. Ni nako kandi mbashimira mu buryo bugenda muduhamo ubufasha bugiye butandukanye. Yego, reka turifurize ibihe byiza abakunzi bacu aho baherereye hose, baba abari hano mu Rwanda, muri Afurika, Iburayi, Aziya, Australia, Amerika ndetse no mu bindi bice byose by'isi. Tunabibutsa gukanda subscribe kugira ngo babashe kuzajya babona amakuru yacu bayabonera ku gihe. Reka twanzike rero, twahoze tuganira cyane ku birebana n'ibi bitero ariko hashize igihe habaho ubwicanyi bugiye butandukanye bwakozwe n'aba FARDC cyangwa se abantu barwana ku ruhande rwa leta ariko ukaza gusanga bari kugenda babishyira kuri M23 inshuro nyinshi ugasanga iyo habayeho imirwano bagatsindwa bagafata icyemezo cyo kugenda bakica abantu barangiza bakabeshyira M23 mu rwego rwo kugira ngo bayisige icyasha none ko nabivuga. Ibi bitero by'izi drone byaje guhitana aba baturage hano imweso n'ubundi ndabona hagaragaye kwitana ba mwana hagati ya M23 ndetse na FARDC kuhisha aba baturage b'imweso. Ibi bintu byabihagaze mitaye makuru wabo yafite. Kana Edi ndabumva neza cyane nabumvaga rwose nkuko warubigarutseho bari kwitana ba mwana mu buryo budasanzwe bitewe n'ingaruka z'ibi bitero n'ubundi bakoze ntekereza neza ko nyuma yuko mbega twabyita nko guterana amagambo Bisimwa Bertrand uyu nguyu niwe perezida wa M23 mu itangazo yasohoye n'ubundi yavuga kugeza amakinga n'ubundi ari ibitero bya FARDC n'ubundi yakoze ikoresheje turabizi neza ko nta drone M23 kigira ikindi nanone byagarutse nanone biza guhurira kuri ya ngingo y'uburyo uyu mujyi wa mweso uyoboye twe tuzi ko uyu mujyi n'ubundi njyewe nk'ahandi uri muri repubulika iharanira demokarasi ya Congo njye nzi ko uyu mujyi n'ubundi wafashwe na M23 ariko ingabo za FARDC n'ubundi ntizirabyemera ntabwo ziremera ko uyu mujyi wabananiye kuwufata ikindi ibyo byose nyine ni ibigenda bigaragarira mu butumwa bagenda batanga yaba mu bitangazamakuru bibogamiye kuri leta n'ubundi ikindi nagaruka noneho ku magambo ya General Njike Kayiko uyu nguyu ni Colonel Njike Kayiko wa FARDC yaje kuba agira ibyo atangaza mbega ibyo byose ni ibya guverinoma ya Kinshasa n'ubundi igiye kugarukaho ibyo yaje kuba atangaza ni uko yahakanye iby'iki gitero avuga ko ari igitero cy'iterabwoba cyakozwe na M23 yabikuye kuri FARDC abishyira ku mutwe wa M23 ko ari igitero cy'iterabwoba kandi turabizi neza ko mbere y'uko izi rugamba rwongera gukara M23 yari yatangaje ko iri bukomeze gukurikiza amabwiriza y'uburenganzira bwa muntu no kurwana ku baturage kandi turanabizi neza ko bari kurwanira umutekano w'abaturage ubwo rero ntekereza neza ko kugeza amakinga ibingibi biri gukorwa na FARDC ntekereza ko atahazi n'ubunyamwuga buke niba ufasha abaturage bawe
ukabakandamiza ukaba ushobora gukora icyo gitero kikangiza abaturage kikangiza n'ibyabo warangiza ukajya kwitwaza ngo ni M23 ukajya kuyitirira abandi ntekereza ko ibyo ngibyo n'iyo waba wabikoze utabigambiriye ukabigenza gutyo ntekereza ko ari ubunyamwuga buke kandi biri kuvugwa cyane n'abaturage bahano bakagenda umuturage niwe wakwiye ariko kuri guhari kugeza magingo aya Bwana Edi wenda reka twitse kuri iki kintu cyo guterana amagambo urabona ko uyu Njike Kaiku yatumiye itangazamakuru mu minota mike ishize abishyira biriya bitera bishyira ku ruhande rwa M23 ariko abantu barabizi ko M23 nta drone igira none ni gute yavuga ko ariyo yagabye biriya bitero kandi byarifashishije za drone urakoze cyane uko nunjyanye mu busesenguzi sasa noneho reka nze nk'umusesenguzi ndetse kuba ndi muri nabyo ndabihuza ariko kuba ndi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyane cyane muri aka gace ka Mweso n'ubundi noneho ndaje bihuze nanasesenguzi hanyuma niba tubizi neza ko muntwaro M23 ifite nta drone irimo kandi mu bisasu byatewe n'ubwo ingabo za IPRC zazitiriye ibindi bisasu ariko mu bisasu byatewe n'ibya drone yaba ibimenyetso bihari byose n'ibisasu bya drone byarashwe kuri izi nyubako z'abaturage hanyuma nawe nujya kwanariza ugasesengura uribaza uti niba M23 nta drone igira yibye drone ya FARDC iba ari ikoresha irashwa ku baturage nyine hanyuma se ko tubizi neza ko ijana ku ijana ari bo bakoreshaga drone batera ingabo za M23 n'ibyo nabyo baraza kubihakana urumva ko ari ikibazo cyane ahubwo wagira ngo barimo barafata abaturage nk'ibicucu bitagira ubwenge kuko umuturage nawe ababibona ibintu biri kuba nta kuntu yaza kumujijisha ngo uruhande rwa M23 nirwo rwarashishije drone kandi barabizi intwaro M23 ifite izo ntaziri urakoze cyane nyemera noneho mbivuge nanarakaye cyangwa se nyamwishwa ko njyewe ibiri kubera ahangaha ntekereza ko baramutse batagize icyo bakora yaba ari nka jenoside kandi ikintu cya mbere ngomba kuba ntagarukaho n'ubundi ugomba kugaruka kuri iyo ndi kubona ahantu nibereye ni igitero cya drone ibyo ngibyo nabihamya ikindi gikurikiye ni uko kugeza magingo aya ntekereza neza ko bakagombye kuba hari impinduka zihari zakoze yaba amahanga akareka gukomeza kurebera ibiri kubera muri Mweso n'ubundi kandi ikindi mwibuka ni uko Mweso iracyakomeje kuyoborwa iracyarimo ingabo za M23 niho bagerageje kurasa bashaka kurasa ingabo za M23 ibisasu babiraza ku baturage ariko wenda na M23 hari ibyo yatangaje amagana iby'ubwicanyi bw'abasivile bwakorewe muri ako gace ka Mweso n'ubundi baje kuba babihakana rwose ni Bertrand Bizimwa n'ubundi n'abandi bagiye batandukanye muri M23 n'ubundi nyuma yo gufata Mweso ingabo za FARDC zishaka kwisubiza n'ihuriro ry'ingabo bari kumwe n'ubundi zirimo ingabo zo Burundi FARDC na FDLR na wazalendo ndetse n'umutwe wa watunavu kugeza magingo aya baje M23 yahakanye ibingibi ibicishije mu muvugizi wabo Lawrence Kanyuka uyu nguyu yatanze ubutumwa agira ati ubutegetsi bwa Kinshasa bubinyujije ku muvugizi w'igisirikare cy'amajyaruguru ya Kivu bwihutiye gutangaza itangazo rigenewe abanyamakuru kugira ngo bahakane ubwicanyi bwakorewe abaturage ba Mweso arongera aravuga ati abaturage bahohotewe baraniboneye n'amaso yabo ubutegetsi bw'ikinshasa nibwo bwabikoze M23 yiyemeje rwose kurengera abaturage b'abasivile kandi nizihanganira ibyo byaha bari gukorera abaturage ibyo rero abantu bagera kuri 27 niba bapfuye bamaze kugera kuri 37 kugeza kuri ubu ubwo niba bapfuye abaturage b'ubwabo baziboneka n'ibitero bya drone
ubwo sinzi niba n'umuturage yafukwa noneho kugeza magingo. Wenda hano muri studio ndi kumwe na Bwana Emile, andashaka wenda amutubwire ibi bintu bijyanye no gutera ibisasu mu baturage bisi byashyirwa ku rwego rw'ubutasi bwa budafite imbaraga cyangwa budakomeye bw'iki gisirikare cya Kongo, nimba budashobora kumenya neza aho umwanzi bahanganye ari bugapfa kumishagiza ibisasu mu baturage, murabona tutabishyira ku ruhande rw'ubutasi bwa Kongo budafite ubushobozi? Yego, niko bimeze. Ntekereza ko ni imbaraga nke cyangwa se ni igisirikare cya cyangwa ipfarizi gisa naho nabo bari kumwe bafatanyije nta mbaraga pe, nta bushobozi, nta bumenyi, nta mbaraga. Mbega bisa naho ni benshi ariko badafite icyo bari gukora cyangwa se badafite icyo bamaze muri aka kanya. Ni bwa buro bwinshi butabyara umusururu. Wenda mumfashije, sinzi niba hari ibindi bibazo mumfitiye kugira ngo nanakomeze nkurikirane n'ibindi narindi muri aka gace ka Mweso, n'ubundi ndi kumva hari amasasu ari kugenda avugwa hirya no hino hirya mu nkengero n'ubundi za aka gace ka Mweso. Wenda nshobora gukomeza kugenda mbanabikurikirana. Emile, hari ikindi waba wifuza? Reka tube tukurekuye kugira ngo dukurikiranire byinshi, kuko nabonye ko hakomeje ibikorwa by'ubutabazi mu rwego rwo kugira ngo arebe niba nta bandi bantu baba bagizweho ingaruka cyangwa se nta bandi baba bahitanywe n'ibi bitero, dore yuko mbonye n'umubare w'abakomeretse ari munini kandi imibare ishobora kwiyongera. Ubwo twakurekura nta kibazo, ugakomeza kugenda dukurikiranira iby'ayo makuru. Yego, murakoze cyane. Niko bimeze nk'uko wari ubivuze, ibikorwa by'ubutabazi byo birakomeje kandi abantu bari kugenda bagaragaraho ni benshi, bamaze kwiyongera. Bakomeretse bamaze kuba 17, abandi bapfuye bamaze kugera kuri 37. Ubwo ntekereza ko sinzi niba ibi ngibi byo bari buze kubihakana pe, kuko n'ibimenyetso bihari. Nibajya gukora iby'ibimenyetso bajya gushaka ibimenyetso, ndatekereza ko n'ubundi bari muze gusanga ibi byakozwe na IFARC, ahubwo amahanga natabarire hafi. Ibi ngibi biri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bitangiye gutera ubwoba abaturage bo hirya no hino, n'abandi bagiye bahunga rwose. Bakora ubuvugizi barebe ko ibinyamakuru bindi biri kugenda bivuga ibintu bitari byo, bigenda bishyigikira leta ya Kinshasa biri kwica leta y'ubwicanyi. Sintekereza ko rero ibyo ngibyo byaba ari iby'abantu bifuza. Niba ari uburenganzira bwa muntu, baharanire uburenganzira bwa muntu. Niba muntu ukiri kurebera ikiri muri iki gihugu, ntekereza ko yego ubutumwa bwabo bwararangiye, ariko ntekereza ko nabo bakagize uruhare mu gushaka amahoro. Bagiye kuba nk'uko mu Rwanda byigeze kugenda, ubwo Ubufaransa bwabaga mu gihugu cy'u Rwanda, kandi hari ibibazo bihari biri kugaragara. Ntekereza ko hakabaye hagira igikorwa. Tugushimire cyane Bwana Edi. Yego, murakoze cyane Bwana Munyamakuru, mwe butsa abakunzi bacu gukanda subscribe n'akazogera kugira ngo babone n'andi makuru menshi cyane. Njyewe reka nkomeze nkurikirane n'ubundi biri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza gusubira kandi Imana ikurinde. Yego, murakoze cyane. Nk'uko rero yari abivuze, wenda twitse kuri aka kantu gato k'imiryango mpuzamahanga. Iyi miryango mpuzamahanga usanga ifite amategeko arimo kurwanya na jenoside. Nyuma ya jenoside zagiye zikorerwa Abayahudi, jenoside yakorewe Abatutsi hano mu Rwanda, kubera iki iyi miryango iri kurebera kandi yitwa ko ishinzwe amahoro? Emile, urabona ibi bintu bidakabije hariya muri Kongo? Abantu bakomeje guhonyorwa nk'aho ari utunyamaswa dutoya turimo turicwa. Yego, ibi ngibi ni byo twahoze dusobanuraho ku mugoroba. Ariko kandi kuri iki kibazo kigendanye n'iki kibazo cy'umutekano cyangwa se ubwicanyi, ntekereza yuko kugeza ubu ngubu ari nayo mpamvu ku ruhande rwa Mouvement nkunda gushimangira yuko bafashe umwanzuro ntakuka wo gukomeza kurwana ndetse no kurengera abaturage, cyane yuko kugeza ubu ngubu uko byagenda kose biragoye kugira ngo babe basubizwa inyuma cyangwa se hari ikindi kintu gishobora kuba cyaza wenda ngo kibabwire ngo babigenze gute cyangwa se ngo bahagarare, bitewe n'uko ubona yuko nta wundi muntu bitayeho, nta wundi muntu ushobora kubafasha usibye ibyo twavuga nk'itangazamakuru cyangwa se ibitangazamakuru bike bike bishobora kugenda bivuga ibintu by'ukuri. Cyane yuko ibitangazamakuru byinshi hano muri Kongo usanga bibogamiye ku ruhande rwa leta, mu gihe hano muri Kongo kugeza ubu
hari ahantu umuntu ashobora kugera ntavuga ikinyarwanda cyangwa se ntavuga ururimi cyangwa se bitewe n'uko ameze bitewe n'isura ye cyangwa bitewe n'uko yaremwe ugasanga ubwabyo ni ikibazo gikomeye cyane ndetse kugeza ubu ngubu akaba ariyo mpamvu ni Monisco nubwo hari iyi Monisco imaze imyaka irenga muri za 20 ariko nta kintu bavuga yigeze ihindura kandi ni kimwe ni bumwe mu butumwa bushorwaho akayabo k'amamiliyoni cyangwa gashorwa y'ingengo y'imari nini cyane ugereranyije n'ubundi butumwa bagiye banakora cyangwa se ubundi butumwa ingabo za Loni zo zirimo ariko kugeza ubu M23 nayo iravuga iti kuko twabonye ko nta muntu n'umwe utwitayeho nta muntu n'umwe ugomba kudufasha nta wutuvuganira niyo mpamvu natwe twafashe umwanzuro wo kongera kubura intwaro ndetse nta n'ubwo dushobora kuzazishyira hasi mu gihe ibisubizo by'ibibazo byacu bitari byaboneka nje ndibazama buri munsi ibingibi bigenda bikomeza kuba ariko twabonye uburusiya bwataka Ukraine ukuna amahanga yahagurukanye imizi n'imiganda akamagana bira kira gikorwa cy'uburusiya cyo gutera Ukraine ariko imbaraga nta bushake na buke bigeze bagira bwo kwamagana bino bintu biri kubera muri Congo ibi bintu biri Congo ngenda bibonamo nka fotokopi byabereye mu Rwanda kuko mu Rwanda hajya kuba genocide yateguwe na leta yari iriho ndetse ikorwa n'abanyarwanda ikorerwa n'abanyarwanda inahagarikwa n'abanyarwanda none na hariya birimo ubwicanyi burakorerwa abanyekongo bugakorwa n'abanyekongo ndetse na leta niyo yabuteguye niri kubugira mu ruhara urabona iki kibura ngo byemezwe ko ari genocide ari ikihe oya na kintu na kimwe kibura cyane ko haba ku bayobozi n'abandi bantu bose babibona ubona neza ko ari genocide kuko iyo habaye igikorwa cyo kuvuga ngo bagiye guhiga ubwoko runaka cyangwa se bagiye guhiga wenda abaturage runaka bitewe n'uko bameze batya bitewe n'uko bavuga runo rurimi cyangwa se bitewe n'uko wenda baherereye muri iki gice ibyo ubwabyo bari genocide kuko nyine n'ubwoko bumwe bw'abantu baba bagiye guhiga cyangwa se babagiye kugirira nabi byo ngibyo ubundi babigomba gufatwa nka genocide cyane kandi ko twabibonye hano muri Congo cyane cyane mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru abaturage bavuga ikinyarwanda ubwoko bw'abatutsi bakomeza kugenda bagirirwa nabi akaba ariyo mpamvu nabo hano muri Kivu y'Amajyepfo muri za Minembwe hari umutwe witwa Twirwaneho ushinzwe kurengera abaturage b'abanyamurenge ndetse hari mu misozi y'umurenge bakunze kugirirwa nabi n'ubundi n'aba bazarendo n'abandi bo mu ba FDLR n'aba basirikare b'Abarundi byitwa ko baje kurwanya reditabara ugasanga nabo ubwabo baraza kuza baraza babangamira abaturage cyangwa se ugasanga bari kuza bica abo baturage ni kenshi nawe uzumva imirwano imeze nabi usibye ko uyu mutwe twirwanaho na wamaze kwihuriza hamwe na M23 muri Alliance Preva Congo mu rwego rwo kugira ngo bahuze imbaraga babashe kubona ibisubizo by'ibibazo byabo nyuma yo kubona yuko nyine cya kintu twavuze nta ukitaye nta ubitaye kubo iyo basoye itangazo bavuga ati turahamagara imiryango mpuzamahanga ngo turahamagara imiryango mpuzamahanga turahamagara imiryango mpuzamahanga gukora ibishoboka byose kudaceceka ariko nubundi uko kudaceceka nta kintu na kimwe biba bivuze kuko niyo babivuga ariyo ni irazi kavuka magana ikavuga gutyo gusa ariko niba umuryango runaka niba ariyo ni niba ari Human Rights Watch cyangwa se indi miryango igiye itandukanye idashobora gufata icyemezo ivuge ngo iki gihugu yenda tugifatiye ibihano cyangwa se bigenze bite usanga yaba ari ikibazo abantu benshi baravuga bati wenda kuki nka leta zunze ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu bikomeye iyo habaye ikibazo cyangwa se tujya tubona bavuga bati dufatiye ibihano ibihugu ibi n'ibi bihugu birimo bitewe ko wenda bari gukora ibintu binyuranyije cyangwa se bari nk'abari nka bya bihugu biba bikora nk'intwaro z'ubumara intwaro za Iran tujya tubibona bazifatiye ibihano ugasanga abantu ibyo bintu barabyibazo ariko nka leta z'ubumwe za Amerika uzabona kenshi ibindi zakora bizaba bisari nk'urwiyerurutso niko nabivuga cyane yuko biriya bihugu byinshi bikomeye bisanzwe bifite ibintu byinshi bikora hano muri Congo bitewe n'umutungo Congo ifite hari amabuye y'agaciro hari imbaho hari n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye ku buryo
kugeza magingo yanga yuko byagenda kose usanga biba bigoye kugira ngo niba umuntu hari ikinagwa cyangwa se hari inyunguru na kumukoraho biba bigoye kumwamagana n'ibyo twavugaga ku mugoroba. Niyo mpamvu rero kurandi rwa Imventura abantu bashoboye bakwiye kuyitera inkunga cyangwa se bakwiye kuyifasha mu buryo bwo gutambutsa ubutumwa cyangwa se akarengane ihura nako cyangwa se abano baturage baherereye mu bice igenzura kuko mu bwo abaturage barenga muri 20 nabangaye nibwo nabonaga ko bivugwa ko baba bamaze gukomereka ku buryo bukomeye cyane mu gihe abandi bagera muri 100 nk'uko umugenzi wacu bitubwiye bamaze kwitaba Imana mu gitero kimwe cyonyine cyangwa ubwo ngubwo wenda tujya tubona abakunzi bacu bamagana bino bintu ariko hari n'abajya batwandikira bakatubwira ati ngiyewe nuko batanyemerera ati nge najya gufatanya na M23 kurwanya burabwicanye. Urumva ko abantu bari mu Rwanda bo barabyumva kuko Rwanda twaciye muri birabi, mu Rwanda twaciye muri situation bari gucamo, niyo mpamvu usanga biba babaje cyane kubona ikiremwa muntu kirimo kirahonyorwa amahanga arebera. Nk'ejo bundi NATO na turayizi watani imwe yawo yishe ba Kadafi yakoze imyitozo ya kirimbuzi ngo ngitarigeze ibaho ngo ikusanye ibintu byinshi bifari nambara amadrone kugira ngo ijye kurwanya ngo Burusiya. Nyamara iyi ntambara iri muri Kongo yo nta kuyitekerezaho ngo nuko ngo bafite inyungu ubwo tureke aba bagenzi bacu cyangwa se abakongomana abaturanye twahahiranaga urabizi harani ku mupaka w'u Rwanda na Kongo twagirana guhahirane abaturage bagatera imbere ndetse yewe abaturage urebye nta kintu baba bapfusibye abayobozi buragiye ubuyobozi bwiza abaturage bo muri Kongo twakongera tukaba inshuti ariko barimo barapfa nuko tutabona uko tubatabara ariko turahamagarira umuntu wese waba ufite icyo yabikoraho kugira ngo agire icyo akora rwose bwana Emile abagenzi bacu bari hari muri Kongo bareke gukomeza gupfa nka kuriya birababaje cyane. Yego wenda tugana no ku musozo nayindi na mukanya nayindi kureba kubigendanye n'iki cyemezo ngirutse gufatwa na Evariste Ndayishimiye. Ubundi hari ijambo bajya bavuga ngo barihima ba mujinya cyangwa se ugasanga umuntu yikoze mu nda. Uyu mugabo yafunze imipaka ariko nahoze ndeba bamwe mu baturage b'i Burundi bari bafite ubucuruzi cyangwa se babezaga ibintu bakabigurisha nko mu Rwanda cyangwa se na Congo. Yego ifungwa ry'imipaka ryatangiye kugira ingaruka naha muri Congo rero naha muri Congo ibi bibazo byose bigenda bigira ingaruka ku baturage kuko ubu Congo isanzwe izwi nk'igihugu kinini hano muri Afurika, igihugu gifite umutungo kamere ariko kandi ugasanga nicyo gihugu kizwiho kubiba amacakubiri, ivangura moko, imvugo zitari nziza kuburyo no kurando mpuzamahanga ahantu hose umuntu ashobora kugera bakavuga ati ni umukongomani bahita bumva uwo ari we bahita bamukrasanya. Usibye ibihugu wenda navuga bifite demokarasi nk'ibihugu bigiye bitandukanye nk'ibihugu nka u Rwanda, Tanzania, sibye ko Tanzania ejo nabonaga uyu muperezida wayo Madamu Samia Suluhu Hassan bari kumusaba yuko impunzi z'abanyekongo n'impunzi z'abarundi ziri hariya bagomba kuzirukana ibi bihugu byazo bikazitwara. Ejo bundi perezida Kagame muri Convention Center yakomoje ku kibazo cy'impunzi aza kugaragaza ko hari impunzi z'abanyekongo zimaze igiye mu Rwanda imyaka nawe nk'iyo yamaze mu buhungiro cyangwa se mu buhunzi. Yabikomoje mu nama y'umushyikirano aza gushimangira aza nyine aza kuvuga ko ahita yumva uburyo bameze cyane ko na ubwo buzima yabo bayemo. Ariyo mpamvu yaje gusaba nyine abantu babifite mu nshingano kuba bagira icyo bakora. Urumva ibyo byose ubwabyo n'ibigihugu gifite abaturage batabayeho neza kubera ubuyobozi n'ubundi biraza kugira ingaruka kuri wa muturage. Ntabwo rero nakumva uburyo wenda twavuga ngo igihugu ngo gifite ubuyobozi bwiza mu gihe abaturage bacyo bo babayeho nabi. Kuko niba uri umuyobozi uba ugomba gukoresha ibishoboka byose kugira ngo abuyoboye babashe kugira ubuzima bwiza. Hanyuma hano muri Congo rero ubona ko ku ruhande rwa Félix Tshisekedi uyoboye Congo icyo akomeje gukora ni ukwikiza abatavuga rumwe nawe. Ariko ntekereza yuko wenda turaza kubibaza mugenzi wacu mu kiganiro kiraza gukurikira
uko byagenda kose iyi manda ya Flegis Tshisekedi iyi manda ya kabiri yagiyemo ntekereza ko yanagiyemo mu buryo butari bukwiye yishobora kuzamubera injyangurye kurenza n'iyi ngiyi yarasoje ya mbere nagiye mbwira abantu kumuha percentage cyangwa amahirwe y'igihe babona yamara ku butegetsi tunasoza rero reka nubundi mbabwire ngo mukande subscribe mukande like share ndetse na comment mutwandikire mutubwire murabona ku ijana Tshisekedi manda ya kabiri mwamuha kangahe yo kuyirangiza buri muntu natubwire mutubwire mwamuha amahirwe kwe angaye ufite uburenganzira bwo kumuha ijana ku ijana icumi ku ijana cyangwa se 20 wowe tubwire uko byumva amakuru yo hano nakagaruka reka ngushimire cyane Emile nawe wakoze cyane ubwo duhure mu kandi kanya tubagezaho amakuru Edi yaratubwiye ko hari ibitureka bikomeje kugenda bimusatira buriya nagera ahantu hari safe ari bwongere kuduhamagara kugira ngo atugezeho ibyari bibaye cyangwa se uko bihagaze reka mbashimire mbabwira ko amakuru yo arakagaruka kuri Razo TV show ciao ciao.